hano mfite amakuru ko kuva ku munsi wa 10 bakoze ubukwe yatangiye guhohoterwa. Aneti Murava kuva ku munsi wa 10 bakoze ubukwe. Kuva ku munsi wa 10 bakoze ubukwe yatangiye guhohoterwa. Abandi akavuga ko ngo yamunize tariki 27 z'ukwa 4 2025 ngo yamunize amuhora ko yamuzaniye urupapuro rwo kugurisha, urumva? Umugore ngo akanga kurusinya kandi baramubwira ngo urarusinya cyangwa upfe. Kandi ngo ntago bwaro bwa mbere Gafaranga yarafitanye deal n'umugore wo muri Canada ngo bazahurire mu gihugu kimwe cyo mu burengerazuba ntibuka izina, ngo kugira ngo bapanga ukuntu agomba kubona visa ahita mushipinga mujyane muri Amerika. Hari umuyaga mwinshi cyane, inkuba ziri gukubita, imvura igiye kugwa, kandi rwose ntabwo ngiye nkunda gushiriramo imbere iyo bigeze ku kintu cy'imbeho. Abantu bose twabanye bundi bajyaga banyita. Ukuvuga ngo Gafaranga yarabujije uriya mugore amahwemo, yaramubujije pfo na ruguru. Kandi ibingibi abagabo benshi barabigira. Mwamara kubana akumva utarenga umutaru, akumva utarenga iyogi. Abantu ngo bamubonye mu bukwe babona yarakobanye. Umugabo yarazaga yamubwira ati ndashaka itunda rya Adamu na Eva, agahita amubwira ati reka ntabwo nzi bivuye. Sinzi iyo uvuye kandi ubuzima bwanjye ndabukunda. Ntekereka ningo utobora urutoki nkajojobereza amaraso yawe kuri aka gateste ngashyiraho umuti nkareba kari negative. Umugabo atari kuzi ko nakoyesha. Ngo si ibyo bintu byaba byarageze kuri urwo rwego. Bikavugwa yuko umugore nawe yari afite ukuntu akonje muri we ngo adakunda ibintu. Ariko iringiri rikaba atari ikosa ry'umuntu ku giti cye cyangwa se ry'umwe, akaba ari kandi y'abakobwa bakuze bihungenga badashaka ubukubaganyi, bikarangira batamenyereye ibintu by'imishyuhashyuho. Wandikije mu byangombwa ko wavutse muri 89, nyamara muri 90 wari ufite umwana. Uzabisobanura uti kandi ngo uri n'umurokore noneho. Umva kazabadererana mu guhisha abana, mu guhisha umugore, ubwo ntihabuza abo yagenda agatereta bivugwa yuko hitayemo no mu diaspora. Ushaka kuba ngo yaranamuhereje n'amafaranga kumwizera, urumva? Birangira rero abeshya umugore. Uriya mugore mama w'abana 3, urumva? Kugira ngo amwemerere gatanya ngo yamubeshye ko ashaka gukorana mariage n'umunyakanada cyangwa umunyamerika ibintu nk'ibyo. Ngo hanyuma ngo yamara kwambuka agezeyo akamuharurira inzira imujyanayo nawe. Uranyumvira? Mbega ubuhemu. Ahubwo umugore sibyo abandi bakavuga ko atari drama queen number 1 watanze pass, ahubwo ko pass yatanzwe na Nyagusimbuka. Kwisimbuka. Kumba ko ngo bahuriye ku Isimbuka TV, ahita amubwira ati waretse nka mugushyingira. Wumva ubugome wahise wihutira kumva ko washyingiranwa n'umuramyi kubera iki? Business. Ite. Ngo no kuvanga amatima ahita yangajwa. Aneti yarasambaye. Bivuze ngo Aneti nk'umuramyi ntabwo yagombaga kujya kubana n'umudivorce. Kandi bivugwa yuko nyine ngo ari byo yagombaga kubanza kwishyura umugore wa mbere kugira ngo babanze kurekurana. Urumva? Yego. Bamwe bakavuga ngo iriya nzu ngo bari barimo, iri etage yashatse kumwiciramo ko turaje tubigereho, ngo yari yaramaze kugurishwa, ngo ahubwo ngo umuntu bayiguze ngo abemerera kuyigumamo bamwishyura ubukode. Ku mafaranga 500 gusa wabona Sana Energy Drink cyangwa se Sana Ginger. Ibi si byo kunywa gusa, ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima. Soma kuri Sana Ginger ndetse na Sana Energy Drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu. Cleanwell Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi Sana Ginger ndetse na Sana Energy Drink kuko kubiguze birakwinjiza muri tombori guha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye, aho igihembo nyamukuru ari moto. Wifuza kurangura Sana Energy Drink ndetse na Sana Ginger, hamagara nimero ubona kuri ekara yawe. Ndabasuhuje yemwe mbahaye n'ikaze, nemwe tubana umunsi ku wundi, nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu 5 kuri 5.
ni 3D TV Rwanda, nitwa Romeo Janvier, ndi kumwe na mama Mugwiza. Umeze neza? Meze neza cyane. yego Ndagusuhuje. nanjye ndagushuje. Yari nibagiwe ko nishimye. Wari wibagirwa ko wishimye? Ubwo ntago ba wishimye. Ubwo ntago ba wishimye? Ko nishimye se? Nukuri ndishimye. Birenze ibisanzwe? Oya ndishimye. Kubera iki? Ndishimye. Sibyo, reka mbisobanure neza ibintu bindiho. Ana yanjye we. Ndishimye urumva mu bijyanye n'ibintu biba birimo gutambuka biri guhitagira hirya no hino. Imbere muri njyewe wenda aho aracyaburamo akantu. Uzi kumara umunsi wose nta inbox, nta muntu n'umwe wigeze kwandikira. Uzi ko turwaye burya, twararwaye. Nukureka nkuzanire telefone yanjye undebere, harimo umuntu umwe. Ariko hari abandi kari nka 30 ku munsi ntunabasubize. Nabyo ibyo byibo. Simbasubize. Kandi dasubije umuntu acika intege. Uyu nguyu. Yego. Ce n'est pas moi ça. C'est pas moi. Ntago ari njyewe urimo kubwira. Njyewe umuntu wese unyandikiye n'abandi bavuga ngo hi ndabasubiza. Kutambaje si kinshimishije cyane. Nakubajije kandi negereje. Yego. Papa yatowe. Papa yatowe. Kutari umukatolika zushimishijwe n'iki? Kutari umukatolika. Ntago ndi umukatolike. Nindakwiye ko ntari umukatolike. Ariko ziko ngo ku ngoma yure ya Papa Francis, Kiliziya Gatolika yabonye abantu benshi bayigarukaho. Yabonye abagarukira benshi. Yabonye abagarukira benshi ugereranyije n'indi myaka n'ikindi gihe. Njyewe nakubwiye ko ndi byose. Yego, ntago uvangura, ntago. Njyewe ndi byose, nta donc nshobora kuba umuyisilamu, nshobora kuba umukatolike, nshobora kuba umuhindu, nshobora kuba umushinto, nshobora kuba umurasta, nshobora kuba umushama, nshobora kuba babandi n'abandi abamormon. Donc bose ntawe ncira urubanza ngo uyu nguyu ngo asenga mu by'ukuri ngo cyangwa ngo ntabwo ari mu by'ukuri. Ushobora kuba umuteme de Jehova niwe ntaba we, kubera ko bafite nyine amahame bavuga bati ubwo iyo utari kumwe natwe ubwo baranaguca. Ariko abantu bose bazi ko bari inclusive, babandi nyine ushobora kugenda ukabagana waba ubemera cyangwa utabemera. Mwumve ko mandi kumwe namwe. Abandi ntavuze n'ibandi abaporoso ntabwo tuvuze. Abaporoso ntabwo watuvuze. Nabatijwe mu baporoso ki? Nabatijwe mu babatiste. Kandi ababatiste burya nabo n'abaporoso. Harya abadeperesitore abaporoso. Adeperi nabo n'abaporoso nyine, sont des protestants. Abaporoti mu Kirundi. Bano b'amacaci. Amacaci se. Abamacaci ni bazita revival, ariko nabo n'abaporoso nyine kuko ni amashami y'abaporoso. Babariyomoye ku baporoso. Abangirikani ndabemera, abaye Eperi ndabemera, Methodiste ndabemera, bose ndabemera, Adventiste ndabemera. Ubwo hari abandi nshigaje. Ababahayi ndabemera. Babahayi urabazi? Kuva namenye ubwenge nabonye itorero ryabo hari Nyamirambo ku muhanda uzamuka kujya kuri stade. Sindumva igice cy'ishami ryabo ryaba riri muri quartier runaka ry'ababahayi. Hari niho basengera, nicyo cyicaro. Kuva muri za 80 baguma ari aho ngaho nyine, ntago bajya barenga umutaro. Niba bawurenga bucece. Nge mbazi gutyo nyine ababahayi ngo basenga Imana yitwa Baha'u'llah. Baha'u'llah. No kuri Radio Rwanda habagaho ikiganiro cyabo kiza kuvaho. Wari uzi ko nabimenyeye he? Wari uzi ko nagiyeyo? Ishwida. Ntago nagiyeyo nabitwa Brahma Kumaris. Yego. Ubwo rusigaje abagakondo. Shigaje bandi abagakondo se ni idini. Gakondo bura ni spirituality, sibyo? Ni uburenganzira bwa buri muntu, ahubwo abantu bibujije. Abantu barabwibujije, rero ntago ari idini ko tutagira papa se. Na pastor mugira. Ntago rigira papa, ntago rigira pasiteri, keretse umuntu umwe nabonye yita imandwa, ariko nibyo ngibyo nyine nta birenze. Imandwa zibiki? Imandwa zabaga iki? Naba nkubeshya rwose, keretse tumushatse tukamubaza. Nta bintu byinshi mbiziho. Nanjye iyo mvuga ngo gakondo,
urumva hari uwitwa Isirabo Gakondo wemeye azi ajya avuga ngo muterekere wa sogokuru kamaze se baterekera gute ngo nanjye ntabyo ndishana guterekera se guterekera baterekera abazimu sibyo batazima ubundi jambo batazima nawe usubiyemo za siroga koko yuterekera abazimu batazima se basabate abazimu batazima se si abazimu z'abamarayika se ego abo twita abamarayika yego sha urabivanze nibyo abazimu ntago ari abamarayika abazimu ni abantu batuvuyemo nyine batagifite ubuzima bw'ibigaragara akaba amarayika abamarayika se karaba Imana yaremye keretse umuntu avuye hano yakiranutse cyane Imana ikamuha igikundiro cyo kuba marayika si umuntu apfuye ngo nawe ngagiye ngasanze izindi nyenga ngagiye gutubira marayika murinzi mwa muri kudufera ntabwo tuba tubafera ngewe wigeze mba mbivuga warabivuze ko umuntu azamuka akajya kuba iyindi nyenyeri mu ijuru umukecuru agenda abivuze uratowe ntabwo avuze inyenyeri ko uravuze ngo marayika murinzi uzajya utureberera ndabyibuka umukecuru yabaye marayika murinzi uzajya utureberera ndabyibuka arabivuze reka niba amarangamutima ari yakurenze ubwo ni amarangamutima ariko se oya icyo nzi cyo ni uko mukecuru nk'ubu ngubu tuvuge tariki 10 tuzaba turi mu minsi 40 amaze agiye sibyo amaze atuvuyemo kuri uwo munsi wa 40 rero hari ibyo tuzaganira nk'umuryango siko bimeze ariko ntabwo bisobanuye yuko ngo yabaye mutagatifu se oya ese marayika bari mutagatifu ajya navuze ko ngo yabaye umwe mu bamarayika oya icyo nzi cyo nuko igihe yasambaga yambajije atubunzongera ngende koko nongere mbashe gutembera ndamubwira nibyo kugenda hano ku isi bikureho umutima ahubwo wowe uzagenda ku nyanja y'ibirahuri bimubwira ko akonze ko abyemera gutyo ndamubwira ni wowe uzaba uri mu gituza cya Aburahamu arambwira ati nzaba ndi mu gituza cya Aburahamu nka Lazaro yarazibira mukecuru wanjye nzaba ndi mu gituza cya Aburahamu nka Lazaro arongera atangira ati nyamutunzi ariko ijuru utava mu kanwa ati nyamutunzi ni ibya nyamutunzi byihorere we tekereza ibya Lazaro mu gituza cya Aburahamu nawe muraba muri kumwe mu minsi mikeya ngenda muganiriza gakeya nyine mutegura ariko ntabwo urumva nyine nabikoze muri doctrine ye n'imyemerere ye ariko kuvuga ngo ubungubu ngo tuvugana ngo yagiye ngo kuba ngo umwe ngo muba marayika murinzi aya kandi ahubwo yari afite marayika murinzi we oya ibyo ngibyo byaterwa n'ikimana yamuhitiramo nese ngenda umucamanza we ku buryo njya kwemeza yuko agiye kuba marayika gusa icyo nakwemeza nk'umuntu wabanye nawe nk'umuntu wamuherekeje noneho mu minsi ye ya nyuma yari umutagatifu pe nyogokuru wanjye yari umutagatifu cyo nzi cyo nuko narakiriye marayika hano mu rugo wenda aho ngaho wavuga ngo wenda ushobora kuba nabivuze muri ubwo buryo ko yari marayika ni ukuvuga ngo nta kintu washoboraga kumushinja twaricaraga turi kuganira agahita ambwira ngo ujye ubabarira 77 urumva nyine mbere atari yaremba yabanje kunyishyuza bene wabo ko bari bahari akabanyishyuza nababwira nkabona nta kintu bitayeho akabanyishyuza nababwira nkabona meze nk'urimo gucurangira abahetsi bigeze aho gucurangira abahetsi ndabireka ntangira kugenda muganiriza ngo abarekure kuko yarabakumburaga kandi nawe wabakumbura akambwira ati kana karaho ntaraho nyine bose nkababwira nagira Imana hari umwe muri bo wemeraga nko gutelefona gusa tugatelefonana nkamumuha bakavugana umwana wanjye utari hafi ne nkamumuha bakavugana noneho birangira nyine noneho atangiye kubyibohoraho icyo bita lâcher prise nkamubwira noneho we fata ukuntu gutya sibyo ubabohore donc ubabarire ubwo namusomeraga nyine icyo cyanditswe cyo kubabarira 77 nibyo ngibyo suri kumbwira oya ntabwo ari ibyo ngibyo tunabisimbuke bitagira ukundi bigira twaba twibereye ku bazimu akareka ntabazimu bo bihoreye ahubwo nabonye bari kubyinisha papa ngo papa ngo uriya watambutse ngo yabyinanye n'abakaridinari ngo bari muri conclave ikoranabuhanga rero ryaranabiborohereje birarega nibyo bizera ngo bizera ko umuntu wabavuyemo
mu gihe cy'iminsi runaka agumana nabo n'ubundi uwo mwuka ugumana nabo niko babyizera. Ubwo rero nabonyemo ya mabara ya kwa wa muntuza uribuka twamwise ngo iki harya twamwise drama queen number 2 muzi ko harimo amabara y'umutuku n'umweru muri dress code. Niba ari AI nayo banshukishije, niba ari byo, icyo nabonye nuko kuva ku miteguro kugera ku marido kugera ku bitambaro biri aho ngaho kugera ku myambarire byari umutuku n'umweru. Kunzi ko nta cyuma cy'ikoranabuhanga kijyamo se mwayibonye mute? Ifite igisobanuro nta cyuma cy'ikoranabuhanga kijyamo. None ku buryo Vatican itatanga amakuru. Vatican iba ifite uburenganzira bwo gutanga amakuru ariko umunyamakuru wa Vatican ashobora gufotora conclave akayerekana. Noneho ikindi ndimo kuvuga ngo ikira icyo nabonye nuko nyine ngo babanza birango bamaze rega gutora nabikubwiye. Ntabyo tubwiye. Bamaze gutora umuntu witwa Cardinal Robert Francis Prevost umunyamerika. Umunyamerika wa mbere. Niwe wa mbere se? None se ungu uvuye ni hari umunyamerika. Yepfo ariko. Umunyamerika yepfo. Amerika yepfo utandukanye na Amerika. Okay. Noneho rero yatowe yitwa Papa Leon wa 14. Leon 14. Iyo mibare bayishyiraho bagereye ku kintu bagendera ngira ngo iyo umaze kuba cardinal kwa kuba ushobora kuba papa barakubaza bati uramutse ubaye papa wahitamo irihe zina kandi kubera iki, bagatanga rero icyo cyanditswe. Wumvise kuri ya cardinal uri yuvuyeho yiswe Francis, nyine yasobanuye impamvu yiswe Francis. Ubwo rero nuriya nawe batoye yari yarahisemo nyine ubwo ibintu byabo biba biri ku murongo, ntago ari ibintu bibatungura. Wenda umuntu yavuga ku kintu kijyanye n'amatora. Mbere na mbere kucyo babyishimiye nyine ko ngewe kubyishimira se kubyishimira nuko ari ikimwaro kubavuze ko ngura papa ari uwanyu muri awarugiye. Nkanababwira nti Papa Yohani Paulo wa kabiri nawe mwavugaga ko ari we wanyuma, ntiyaba uwanyuma, amaze gusimburwa inshuro 2, hagiye gutorwa n'undi wa 3. Mwaretse kwirirwa mutera isi ubwoba, mwaretse kwirirwa muturagira n'ikimenyimenyi, muraza mukaturagira. Hari umwana nabonye postinga, muraza mukaragira nako muba muragira nge sindimo, muraza mukaragira intama zanyu zimbagwa mukazibwira ngura mupapa ngo niwe wanyuma, mwarangiza mukazaka amaturo mukubaka amazu y'ibitabashwa yitwa insengero. Mwagiye mureka kubaka zira nsengero zikomeye cyane niba muzi yuko uri muri we mupapa wanyu. Rega kugeza ubu ngubu ntago abantu barasobanukirwa niyo mperuka bavuga izabaho mu buhe buryo. Ntago barabisobanukirwa, ntago barasobanukirwa ko isenyuka rikomeye cyane ryavuzwe, sibyo? Nibyo bavuga ngo ibyo kwisi ngo bizahishwa no gushya cyane. Petero wa kabiri niwe wabyanditse, urwandiko rwa kabiri rwa Petero nirwo byanditsemo. Biriya bavuga byo gushya cyane ni ugushya mu buryo bw'umwuka, ntabwo ari ibingi bintu biri materiel muzabona bishya ngo ijuru rizingwe nk'impapuro ngo ibiki n'ibiki ngo izuba rirazarasira mu burengerazuba. Biriya byose ni ibintu biri symbolique, donc n'ibimenyetso. Ntabwo ni ibintu biri symbolique, ntabwo iri amvugo ikwiriye gufatwa mu buryo buri littéraire, ku buryo ushobora guhita uvuga uti tuzabona imitingito, tuzabona intambara zo mu buryo bw'umubiri abantu barwane. Bira n'ahantu bihuriye. Intambara yo ku munsi ukomeye w'Imana, intambara yo ku bintu bijyanye no gusenya ikinyoma n'ubundi irahari. Nta hantu rero bihuriye n'ibyo muba mubona mushaka kubivanga n'ibifatika. Bira ni ibintu bidafatika. Cardinal sibyo? Cardinal Robert Francis Prevost tumwifurije imirimo myiza. Hanyuma nyine ubwo abakatolike namwe aho muri hose mumererwe neza. Hanyuma abantu muhora muri mwakira ubuhanuzi bw'ibinyoma namwe mwisubireho. Subundi abavuga ubuhanuzi bw'ibinyoma reka mbumve baba bari mu nyungu zabo, bagukubita ikinyoma bakagukuramo iryo turo bakajya kubaka, bakagukubita ikinyoma bakagukuramo iryo turo bakajya kwigisha abana mu mashuri meza, wowe ugasigara uraho. Ubundi wowe babeshya ni nawe kibazo.
yego ni wowe kibazo kuko kugeza uyu munsi bavuze ngo abapasiteri barwanira amaturo ngo abapasiteri ngo barahanganira mu maturo n'ibiki umuntu wa nyuma ufite izo ntambara muri we ni wa wundi utanga ayo maturo. Utayatanze barwanira mu biki? Ubundi utayatanze barwanira mu ki? Mwebwe mureke ibintu byo kuba dendo de la farce, mureke kuba intama z'imbago, nta kindi. Yego. Aratowe papa nyine kuba atowe ari umunyamerika hari aho bihure nuko Trump yavuze ati amakuru aba yafite rega bariya bavuga ngo Trump arashaka kuba papa se urabona atari yo marenga ahubwo baduciraga ntitumenye ibyo ari byo. Ntabwo twamenye ibyo ari byo. Buriya no gutorwa k'umunyamerika biriya bishobora kubizanamo influence urumva bitewe naho umupira urimo kugana. Bivugwa ko buriya kujya gutora papa bagatora papa mu gice cy'amajyepfo ya Amerika ariho abakristo basigaye. Erega Iburayi nta bakristo basigaye. Abatuye muze kunyomoza mu insengero basigaye barazigize utubyiniro izindi bazigira zanuza ngo amakiriziya amenshi asigaye arabaye inzu z'imyidagaduro. Ahandi ngo bakahakora za club sinzi bakahagira amashuri ibindi bikaba library. Donc ubukristo ntago bugifite imbaraga cyane hari n'abantu bakurizagamo bavuga ngo ashaka kuboneka umunyafurika uba papa ariko byamugora guhagararira ubupapa uri umwirabura n'umuriro muri kubacanaho sha ntago byafamo. Kiliziya barahita bayitwara kandi ubona ko kiliziya uburyo nyine yubatse kiliziya ni ubwami bw'abazungu ntise nkubeshye umwirabura asaba ubwo yajya kuba umwami mu bwami bw'abazungu gute gusaba kubwa ko mu bapapa habayeho n'abo muri Afurika. Baturukaga muri za Carthage na za Algeria ngira ngo muri biriya bihugu byaje kuba iby'Abarabu. Hari n'abapapa ngo baturukaga niba ari muri Ethiopia ntago menya amateka cyane ariko ubwo ababizi baze kugenda babishakisha murabiza kubibona. Yego. Ngayo nguko. Gusa mu papa w'umunyafurika byo byagorana. Umupapa w'umwirabura none en plus. Umupapa w'umwarabuse. Kubera yuko abantu batazi neza ngo ninde urwana n'undi baricara bakabivuga ariko namwe murabizi ko murimo kwimasturba. Ubwo ni kubabizi. Murabizi ko muri kwimasturba. Ntabwo ashaka kubaho ubwami bwabo ngo mu buyobore habaye ikisi maze n'umunyafurika umubajije ukamubwira ngo papa habeho papa w'umwirabura ahita akubwira ati oya yaguhakanira yaguha ati ubundi hagomba kubaho papa urumva usa na biriya bishushanyo babereka bikaba identique ku buryo uvuga ngo marayika murinzi ni umuzungu marayika Mikayeli ni umuzungu abo ba Rafael abo ba Uziyeli niba na ba Hamimu bose n'abazungu ariko Rusuferi akaba ari umukara. Rusuferi kaba umukara nabibabwira ngo ngewe ngo ndavanga ntago mvanga ibyo mvuga ndabizi ahubwo wenda nshaka kuba ntabasha kubigusobanura neza ngo bifate ubikacinge neza noneho wenda nkabikubwira mbikubwira mu bumenyi buke bwabyo nawe ukabyakira mu bumenyi buke bwabyo tugaheramo aho ngaho hagati. Ariko byumve iyo bavuze Rusuferi baba bavuze wowe uriya mukara baba bavuze wowe urwirabura bavuga wowe iyo bavuga ibijyanye byose n'ikibi bavuga wowe kwanza iyo bageze ku kibi akenshi na kenshi bagisanisha na biriya bihugu bibabuza kudominisa uko babishaka Ubushinwa Uburusiya biriya bihugu nyine bibabuza kudominisi nk'uko babishaka sibyo na za Korea y'Amajyaruguru bagera kuri mwe muri abacakara urumva rero kugira ngo bazagutereka ku gasongero k'idini ryabo byakuvuna byagufata isukari kandi bagufata nk'umucakara n'ikimenyimenyi nuko abantu wenda sinzi niba mukunda gutinda ku mbuga nkoranyambaga nkanjye Hiyeze kubona papa w'umuzungu aza nako kardinali w'umuzungu barimo gusuhuza papa yica muri ya foterura barimo kugenda bamucango bamusuhuze papa w'umuzungu akaza akamusuhuza rwose bagahuza imisaya neza kwa kundi yagera ku mwirabura agahita areba iruhande gutya akamusuhuza atanamureba biriya muba mureba mukabona ari akantu koroshye
amusuhuza atanamureba cyangwa ukabona nagize gutya ngo ihute mva imbere ukabona ntabwo nzi niba ari AI nayo bayibigeneratinze muri AI sibyo mutaza kuvuga ko nashinje umukuru wanyu ivangura ruhu ndabazi reka urumva hari abantu baba badashaka gufesinga ukuri ngo barebane nako bagahora bashaka oya kubera iki si ibyo bintu bibona oya ntukabibone ibyo bintu rwose kubibona kandi nyiri ukubikora we yabikoze nyiri ukubikora we yabikoze yatanze ukarisitiya agenda atamika abantu bagenda bamugeraho ageze ku mwirabura umwirabura ateze ururimi ngo bamushyirireho karisitiya yanga kwakira yanga kumushyirira ku rurimi kuko yumva kumushyirira ku rurimi ahita amutega ibiganza bariho ngo shyirira agiye sinakora mu kanwa kawe bafite uburyo batubona n'uburyo badutandukanya nabo ubwabo ibyo rero ntabwo njyewe aba ari ikosa ryanjye kuba mbasha kubiromarika ahubwo ni ikosa ry'uba wabikoze yego ngayo nguko ayi Vatikani wamenye ko Bishop Gafaranga atawe muri yombi yego twabimenyeje iyo nkuru subundi ubu ntiyashaje cyayo nkuru yashaje ariko ntabwo yasaza nonaha Gafara n'ubundi mwebwe nimwe mujya mugenda mudukorera icyo bita imiti ubu bagomba kumena umuti buri wese akaza agakozamo dore ukuntu ubundi abanyamakuru bameze arakozamo akandi byari byasaze undi agahita asa ubu bose bari muri kugeza agati gashize noneho bizageze igihe ajya ku rukiko agati kongereka twese turi kugenda dukozamo akawino ngo tugire ko bimeze ariko ibishyashya bigenda biza ariko n'amakuru abantu batamenyaga agenda aza hari umuntu ujya unyandikira inbox nageramo ngasanga yanyandikiye ariko arangije message arayisiba ese ubu ndeka nkubaze kuba unyandikiye inbox warangiza ukagaruka message ukayisiba kubera commentaire wabonye abantu bashyize ku kiganiro cyanjye uzi ibyo bambwira inbox none ari ibiki mujye mubanza mutekereze kabiri mbere yo gukora ibintu mukora narababwiye ngo ugerageze uyu munsi niba utubwira ko uri umukozi w'Imana niba utubwira ko uri umuvugabutumwa niba utubwira ko uri pastor niba utubwira ko gerageza ugendane n'ukuntu abantu bo mu itorero rya mbere bagendaga ubu nirese kandi ntabwo mbuvuga abantu bo mu itorero rya mbere bari bafite uburenganzira bwo gucira ababyeyi bacu urubanza kuko ababyeyi bacu nyine urwara uburyo batitwaraga hanyuma bakabacira urubanza mwebwe rero uyu munsi muzajya mubyishyura kuko ubu ngubu nta kigihishwe niba nabo hari ukuntu biyorobekaga bakinyesebura barangiza bagahahaza abandi bati dore wambaye ijipo ngufi y'ubwurindaya dore wisize kereo ku ijisho ubwurindaya wadefirije ubwo ngubwurindaya wakwiyambarira agapantaro gahambire bati ni igisambo uzi ko hari igihe bambaraga amapantaro bakaba bafite ayambarwa n'abarokore n'ayambarwa n'abatarabarokore yego wakwiyambarira uzi ko hari igihe kwambara ijinisi uri umurokore byabaga bisa nk'aho ari icyaha ngo umukorokore ngo agomba kwambara ijisi ntabyo uzi ndabizi na congo n'amasogisi maremare ngo niyo myambaro y'abarokore iyo wambaraga amasogisi magufi wagenda utambaye ikote bakavuga bati uyu muginga ntago arakizwa ntago arakira Yesu umwami n'umukiza wakwambara t-shirt bikaba ari intambara ubasuzuguye inzu y'Imana ibeshye noneho uri umugore wambara ipantaro mawe we bagutaramiragaho icyo gihe waranategaga bavuga ko unatega bavuga bati uri abagiye gushaka abagabo tuyaratega ibyo byose rero mwazengerejemo abandi nyine ndavuga bene wanyu ibyo byose bene wanyu bazengerezagamo abandi uyu munsi namwe nibyo muri kuzengerezwamo nutwereka ko uri umurokore sibyo ariko tukabona mu myitwarire harimo ikitagenda neza nkaho utari umurokore muri make mwashyize urukuta rurerure hagati y'abitwa abarokore n'abitwa abapagani uyu munsi urwo rukuta rurimo rurasenyuka neza rurimo rurasenyuka nka za nkuta z'Iyeriko siko bimeze kugira ngo umuntu wese sibyo wagiye abona opportunity zitwa ko ngo aziboneshejwe nuko ngo ari umukizwa
nyamara yagera muri ka kazi wenda akaba yanagakoreramo amanyanga nk'abandi bose, kugira ngo ibyo bintu birangire bajye baguha akazi ku bw'ubushobozi, apana kuvuga ngo ngiye ngo nzihera ngo akazi ngo umuntu ngo w'umurokore ngo niwe wancururiza neza ngo niwe nyangamugayo byahe. Azakunyunyuza kunyunguture. Icyo yakoze gusa nuko yafashe Bibiliya akayitereka mu gahanga ngo ajye agenda yerekana yuko akaze ko wari inyangamugayo. Ariko ntabwo se ubona ko birimo kugenda biyigaragaza. Ubu se uwamwizeye akamuhereza miliyoni 25, 30, 40, 50 ngo bagiye gukora ubukwe, ntubona ibyo yamukoreye? Si byo bivugwa bose? Sawa nyine. Yego. Ubwo mwarangiza mukavuga muti mbagirira ishyari kubera iki muza kubavuga. Tuza kuvuga kubera ko hari opportunity bakira, urumva? Bakazihabwa byitwa ngo n'abana b'idini, ngo n'abana b'Imana, ngo n'abakozi bayo, kandi atari abakozi bayo ahubwo ari amasega aryana yiyambitse uruhu rw'intama. Baranyica noneho. Murankora ikizi? Ntango muri bunsangaho ndara. Twagiye. Utingwa Gafaranga ngo byamugendekeye bite? Gafaranga arafunzwe akurikiranyweho guhoza ku nkeke umugore n'ihohoterwa ngo rishingiye ku gitsina. Amakuru yabaye menshi. Ariko aracyabikurikiranweho ntago biramuhama. Ntabwo arabishinjwa. Gusa hari ibimenyetso, hari bafite n'ubuhamya. Yaribajije ngo byagenze bite kugira ngo umugore w'icyamamare we ubwe ari icyamamare akagira n'umugabo no bakumbuga nkoranyambaga agera aho ajya gutanga ikirego muri RIB kihohoterwa, abizi ko bizajya mu itangazamakuru. Kubera ko ari yo option nyine abasigaranye. Aba yara bura no kuvuga ngo nase hano mfite hano ntamuze kunzengereza, hano mfite amakuru ko kuva ku munsi wa 10 bakoze ubukwe yatangiye guhohoterwa. Aneti Murava kuva ku munsi wa 10 bakoze ubukwe. Kuva ku munsi wa 10 bakoze ubukwe yatangiye guhohoterwa. Icyo ni kimwe. Hari umurokorekazi ubihagazemo. Icyo ni cya kabiri. Sibyo? Kuvuga rero ko ashobora kugira gutya akagera hakajya kubirega, ni hahandi abanza gukomakoma. Biba byagenze gute? Biba byagenze uku nguku. Haba harabayeho abantu bafamiye kumubwira bati uriya muntu wamuretse, uriya muntu kubera ibimenyetso ibi turi kubona byihorere wimushaka, akabyanga. Ajya kwiyambaza inzego rero kubera ko mu by'ukuri abo yakabaye yiyambaza bafamiye, abo yakabaye yiyambaza bitorero sobwo bari. Ntabwo wumva ko nta rusengero basenzeraniyemo. Bahamagaye muri baba pasiteri b'ingurutsi nyine bamwe banuza ba mobile money. Hari ukuntu buriya hari ukuntu ushobora kujya kuri banki kubikuza, urumva? Hako hari ukuntu ubyoroshya ugahita ufata ibyo bita push and pull. Ugahita ufata amafaranga yari kuri konte ugahita uyamena kuri mobile money, warangiza ugahamagara umwagenti hari enda hano sha. Aho kugira ngo ujye gutonda umurongo kuri banki ugahita uhamagara umwagenti akaza akakubikurira aho ngaho. Nabo niko babigenje, bahamagaye umupasiteri w'umwagenti. Abapasiteri b'abagenti rero uyu munsi bafatiwe ambarigo, nta bene ziriya ngo bazongera gusezeranya. Nyine biba byagenze biti, sibyo? Nta rusengero barimo, nta mupasiteri ubasengera, wenda niba hari n'uwabasengeye n'uwo bahaye ikiraka cyo kubasengera kuri uriya munsi w'ubukwe. Ajya kubenisa ubukwe mu by'ukuri bubujijwe. Buriya bukwe bwari bubujijwe, warubizi? Bibiliya irabwanga buriya bukwe. Buriya bukwe bwabaye kuriya Bibiliya irabwanga. Gute? Nibyo navuze ngewe buba nababwiye nti niba mutemeye gukurikiza Bibiliya, sibyo? Wakagombye kuba ugaruka muri gakondo, ahubwo bari abagore ukabashyigikira uko ari babiri, ukagira umugore umwe ukagira babiri. None ahubwo uhisemo gukurikiza imyizerere murimo ngo y'umugore umwe ku mugabo umwe. Umugore uramutaye, umugore ufite abana bareshya na Gafaranga, harimo n'abamusumba. Abana basa na se gute? Abahungu 3. Sinzi niba hari umukobwa ubarimo wenda ari wambaye agakabutura, ariko uko nabyitegereje aho nababonye bari abahungu 3. Gafaranga asiga uwo mugore. Byatangiye gute rero? Bigendere. Gafaranga byatangiye ngo bahurira ku hantu ngo bakoranaga akazi, birangira bakundanye, birangira babaye umugore n'umugabo.
niba ariyo bagiye guturamo ntabwo muri bubimbaze abari ku cya Mitsingi no muri izo nce za Kanombe muze muri komantere muduha amakuru cyangwa mutwandikire nyine kwa kundi munyamutwandikira inbox niba ariyo mazu babagamo simbizi niba wenda baragiye bagashaka kandi bajya kuba ariko ayo mazu akajya bafasha nabyo simbizi ariko byanze bikunze hashobora kuba harabayeho uburyo umugore ashyigikira umugabo we ko ntabwo umuntu bajya kubyarana gatatu hatabayeho gushyigikirana yego tubona agafaranga twamubonye kuriya aza bavuga ko ari uwo muri ka gace abantu bakurikira ifaranga mpaka yayise gafaranga ariko anari gafaranga koko sibyo gafaranga rero icya mbere wenda reka mvuge gutyo kuba afunze byo ntabwo ari ibintu nakwishimira ni ibintu ushobora kugera ku uwo ari we wese kandi nkavuga nti nyine Imana imworohereza aho ari nkavuga nti birababaje kubera iki hari igihe yakritikaga abantu bafite imikorere mibi mu Mana yego ari naho izina rya Bishop Gafaranga ryavuye icyo gihe uza abantu babaga bamufitiye imihari baba pasiteri uzi umujinya babaga bamufitiye bavuga ko ari kubicira umurimo bakanagerageza no kujya bamurega ariko bigafata ubusa kubera ko mu by'ukuri icyo ngicyo atari ikirego warega umuntu none koko kweri musore wanjye ubahaye urwaho urabyemeye ubahaye urwaho rero yabahaye urwaho gute ubwo muri uko kwiyita Bishop Gafaranga yari ari hariya ku muteremuko w'inkweto sha ibibazo ari ibibazo nyine bisanzwe nyine bya bindi ubona umuntu atarafatisha tu atangira gufata inkweto akajya niba yarazishyiraga kuri Instagram niba ari TikTok ibintu nk'ibyo akavuga ati zino nkweto ndimo gucuruza ahangaha zirukana abadayimoni zica abazimu bikavugwa ko umugore wa mbere ngo yari yaramuhaye igishoro wenda wagurishije uwo bari afite imitungo uwo nguwo wari umugore we nyine w'abana be wo ku cya Mitsingi bishaka ko ngo yari yaramuhaye ku gishoro ariko igihe cyarageze ifaranga rimaze kugaragara kuko yatangiye kuvuga kuri TikTok atangira guhamagarwa ku macano ifaranga ririyongera abantu bakumva bagomba gufasha uwo mwana uzi n'amarira yabaga yazanye hari aho yavuze ukuntu yakubiswe n'ibiki ariko ibyo bisa n'aho ari na nyuma cyane abantu batangira nyine kumublessinga sibyo yego akantu gatangiye kwinjira atangiye kwiyumva atangiye gusinyana amakontra n'abakire ngo abamamarize n'ibiki birangira atangiye kumva atakibasha gufitinga mu rugo hari igihe umugabo aba munini ariko mu buryo bw'imyumvire akumva atakibasha gukwirwa mu cyumba mwatangiranyemo akaba munini kuruta icyumba cyanyu akumva icyumba cyanyu asigaye yarabaye munini kuri icyo cyumba ntago akigikwirwamo hariya uzarekure kandi ndashimira umugore w'agafaranga mukuru mwigeze mumubona ku mbuga nkoranyambaga na n'uyu munsi na n'uyu munota yarumye gihwa nta nubwo wamenya ngo bimeze biti yaricecekeye yariturije ngoro ni nawe ushobora kukubwira ati ndi umurokore ntegereje ko Imana indwanirira ureka baza gusakuza ahangaha bantwaye umugabo baramujyanye nanyonze imyaka 2 mujye mwumva wanyonze imyaka 2 hari undi bajugunya ahetse abana 3 noneho babasore kandi noneho bano bana b'abasore niyo baba bagejeje igihe cyo gukenera se bagiye kwinjira segonderi sibyo hahandi se aje gutanga icya gitsure akavuga ati mwana wanjye uzaba umugabo nanjye sindimbwa sha yego akaba ari bwakitamo kumuguterera ibyo bavuganiye inbox ntabyo nzi abo muri famiye y'umugore byo bagendaga bamubwira bakamubwira bati hangane rekura umuntu kuko mu kumurekura ntibyanagoranye kuko urumva yasaga n'umundi n'uwari utaye tugiye kumva rero twumva mu gihe nyine yaranamuhishe cyane urumva no kuvuga ko arigagira umugore nabyo byaje nyuma wari ubizi undi niba abantu baza hano kumbuga agahita aza yishumangira akagaragara nk'akajene akagaragara nk'inkumi ntibahari se yego barahari kandi we umva byarabahiriye urumva n'ahandi uzasanga umugore yarabyaye muri 90 urumva
ariko ahindukire yandikishe mu ndangamuntu ko yavutse 89. Wabyaye umwana wa mbere w'imfura yawe wamubyaye muri 90 waravutse 89 wabyaye ufite umwana umwaka umwe se. Niho rero nono bahita bafatirwa mu mutego nk'imbeba ziguye muri Rwagakoco. Aha agahita avuga ati ngomba kurwanya ikintu cyose gishobora gutuma nza kugaragara. Wandikije mu byangombwa ko wavutse muri 89 nyamara muri 90 wari ufite umwana. Uzabisobanura uti kandi ngo uri n'umurokore noneho umva kazabadererana urumva gafaranga rero nyine ubwo mu guhisha abana mu guhisha umugore ubwo ntihabuze abo yagenda agatereta bivugwa yuko hitayemo n'umudiaspora ushobora kuba ngo yaranamuhereje n'amafaranga kumwizera urumva birangira rero abeshya umugore uriya mugore mama w'abana 3 urumva kugira ngo amwemerere gatanya ngo yamubeshye ko ashaka gukorana mariage n'umunyakanada cyangwa umunyamerika ibintu nk'ibyo ngo hanyuma ngo yamara kwambuka agezeyo akamuharurira inzira imujyanayo nawe. Uranyumvira? Mbega ubuhemu. Ahubwo umugore sibyo akubitwa n'inkuba abonye umugabo akoze mariage Nyamata. Vuga ati se bya mu diaspora ku burya nta birimo. Arapfusha nyine arumirwa. Ko hari ibintu ubona ugapfusha sibyo cyane yuko umuntu yataruwawe nyine bataruwawe. Aragenda. Karabyabureka akagenda ugakomeza life yawe ukirwana mu bundi buryo. Ahantu nemere ko gafaranga ari umutekinisiye. Yakoze niba ari filime yitwa ngo iki ari nayo nabonyemo abo bana bava kure azana abo abana ko kukabona barasa kumbi umugore bari gukina naho ngaho we n'umukinnyi nta nubwo ari mama w'abana. Abantu bakavuga ngo umugore wa gafaranga ngo niba yitwa Lise sinibuka izina bamwitaga yitwa Lise ngo ntabwo ari uyu nguyu ariko abana bo nyine ukabona ko ni casting yakozwe neza kabisa. Rero gafaranga abantu bakomeza kumubona kuriya ariko muri kwa gukora mariage wumvise ko havutsemo n'ahandi makimbirane ate urumva ukuntu abantu babivuga biravugwa ko nibivugwa ntagira unsakuriza biravugwa ko mu guhura na Annette Murava ashobora kuba ari passe yahawe na drama queen number 1. Ibyo nibivugwa na bamwe abandi bakavuga ko atari drama queen number 1 watanze passe ahubwo ko passe yari Nyagusimbuka ahubwo ko passe yatanzwe na Nyagusimbuka kwisimbuka kumba ko ngo bahuriye kwisimbuka TV ahita amubwira ati waretse nka mugushyingira wumva ubugome wumva n'imbaraga z'umwijima. Niyo video nayibona bungubu ni nako bimeze se koko wumva ubugome rero burimo hano kandi ngira ngo none hano twongere twamagane ikibi. Nyamusore bivugwa ko ngo yagendaga akaganyira nyiri Simbuka TV amubwira ati mbayeho nabi mu rugo. Ese muvandi usibye gukurikirana indonye mwabaga mukurikiye muri izo nkwererano n'ibiki iyo umuntu akubwiye ngo amerewe nabi mu rugo ubyakira buhumyi ntunavuga uti nahamagara uwo mugore wundi ari uwo mugore arimo urwo ruhande rundi uwo mugore arimo kuvuga ko yamuzengereje nkamuganirizaho gato yankumva niba ibyo avuga ari ukuri ahubwo kubera yuko gahunda yabaga ari yo gusenya ngo n'uwitwa ko rufite bagerageza kurusenya ibyo bintu byavuzwe n'uwitwa Clara TV show avuga ko bagerageje kumusenyera urugo bikanga bivugwa ko rero uriya ngo ni gafaranga we byemeye aravuga ko afite umugore ko hari ukuntu batarimo gushobokana neza barangije ngo bamuporopoje kurongora umuramyikazi ngaruke rero ku muramyikazi nawe harya muramyikazi wasomye Bibiliya yego da mwatubwiye yuko ngo hari ukuntu buriya ngo business yo kuramya ngo ari business ngibonamo amafaranga menshi cyane ku buryo buriya nimuzajya mubona umuntu ari kuramya witamo umurinkinga na Bibiliya muba mukoze amakosa akomeye cyane
hari uramya kubera ko ari wo mwuga yahisemo, nk'uko undi ahisemo kudoda, nk'uko undi yahisemo nkanjye nahisemo hano kuza gusakuza, ko atari wo mwuga wanjye, ngewe ubundi nkoresha ibimera, urumva, nk'uko undi yahisemo, undi yahisemo, sibyo? Undi nawe ahitamo kuramya, ariko kuramya ari bizinesi, sibyo? Yego. Rero hano ntabwo ushobora kunsobanurira uburyo, sibyo? Yego. Umuntu aganiriza umuntu akamubwira ati mu rugo rwanjye bimeze nabi, aho kugira ngo amuganirize amubwira ati byagenda uku n'uku n'uku n'uku, kubaka urugo rwawe uko byagenda kose, kuko gutandukana Imana ntabwo ibyemera. Nawe kandi kuko yarazaga agasobanura uburyo impamvu yafashe content yo kwamagana abakozi b'Imana bayibeshya, ari uko nawe ari we mukozi w'Imana nyakuri. Yego. Kandi wifuza ko ibintu by'Imana bica mu mucyo, abantu ntibaze kubikoreramo business. Abantu bagenda bamwizera gutyo, bamwizera nk'umuntu urimo kugenda aharura neza inzira y'Imana. Yego. Hari iyo nzira y'Imana waharuraga, bakakubwira bati twagushyingira uriya muramyi, wahise wihutira kumva ko washyingiranwa n'umuramyi kubera iki? Business. Ite. Ubwo ni ukuvuga ngo amatima ahita yangajwa. Amatima ahita yangajwa yo ku-influencinga akabantu ku mbuga nkoranyambaga. Noneho abantu batari bazi gafaranga, abantu batari bazi gafaranga nk'umugabo ufite umugore, sibyo? Bagatangira gusuka amafaranga bashyigikira ubukwe bw'abakozi b'Imana babiri bagiye kubana. Ariko biranga, hari abantu hano kuri zino mbuga baba bafite amakuru nayo mu mahembe bayafite. Yego. Babazanya amakuru y'umugore mukuru, rero sasa tangira kugenda bayasuka. Haza n'abamwiyitirira, skora baje biyitirira bakajya bajya ku mbuga nkoranyambaga ngo umugore wa Bishop Gafaranga aravuze. Oh yes. Kandi atariwe. Bagatelefona Virginia uri Mageragere, uri hariya Norvege, akavuga yiyitiriye Alice uri Kanombe. Ibyo nyine ni uburyo bw'imbuga nkoranyambaga bwo gucuruza, ni fake news, ariko ziragurisha. Usanga video yarebwe na miliyoni kwa ko bavuze ngo umugore wa kana karaje, ngo mushiki waraje, ngo muri umuntu waraje, kandi ntacyo bapfana. Rero dukurikije ibyanditse muri Matayo igice cya 19 umurongo w'9, uyu mudamu yakoze amanyanga, yakoze amafuti. Uyu nguyu ngo ni Annette Murava. Aba guhita tumuheraho, kandi ari victim. Tuvuga ko ari victim, ni byiza. Hari icyo bitwaye se? Mu bitware gutyo. Mboni yawe uko ubibona ntacyo byangiza. Nukujyanga ariko binasobanuke n'abazajya guca urubanza bazamenye ngo ubundi ibintu twakagombye kubifatira, kuko iyo urebye ukuntu abantu barimo gucira Gafaranga imizi kuzimu, rero sibyo? Sibyo ko ibyo ngibyo urukiko ntacyo byamitwara. Murongo w'9 turawusoma, ariko duhereye nko ku murongo wa 7. Baramubaza bati, niba ari uko ni iki cyatumye Mose ategeka ko umugabo aho umugore urwandiko rwo kumusenda ngo abone uko yamwirukana? Arabasubiza ati, Mose yabemereye gusenda abagore banyu kuko imitima yanyu yari inangiye, ariko uhereye mbere hose ntibyari bimeze bityo. Ariko ndababwira yuko umuntu wese uzasenda umugore we atamuhora gusambana akarongora undi azabasambanye, kandi ucyura uwasenzwe nawe abasambanye. Annette yarasambaye. Bivuze ngo Annette nk'umuramyi ntabwo yagombaga kujya kubana n'umudivorce. Kandi bivugwa yuko nyine ngo ari byo yagombaga kubanza kwishyura umugore wa mbere kugira ngo babanze kurekurana. Urumva? Yego. Bamwe bakavuga ngo iriya nzu ngo bari barimo, iriya etage yashatse kumwiciramo, ko turaje tubigereho, ngo yari yaramaze kugurishwa, ngo ahubwo ngo umuntu bayiguze ngo abemerera kuyigumamo bamwishyura ubukode. Ibaze biramutse bimeze gutyo. Ngo kandi ngo ayo mafaranga yaguzwe ngo ntiyayabona, umugore ntiyayabona. Abandi bakavuga ko ngo yamunize, nyine hano tuba turi ku mbuga murambabarira. Abandi bakavuga ko ngo yamunize tariki 27 z'ukwa 4 2025, ngo yamunize amuhora ko yamuzaniye urupapuro rwo kugurisha. Urumva? Umugore ngo akanga kurusinya, kandi baramubwira ngo urarusinya cyangwa upfe. Kandi ngo ntago bwaro bwa mbere
amuhemukira. Turimo turavunagura kuko tuzi ko mwanyuze mu bindi biganiro byinshi, twe turagira ngo dushyireho commentaire kuba birimo kugenda bivugwa. Uyu mugabo rero ngo yagize gutya, afata umugore aramuniga muheza umwuka, bapfa ko yanze kumusinyira ngo agurishe. Umugore akavuga ati no, ningusinyira ukagurisha se bite, ndagusinyira ugurishe amafaranga uyashyirehe kutaranyereka ahandi hantu wagura ho kuba. Abagore twebwe tuba twifitiye impungenge z'ahantu tugomba kuba. Abagabo rero kuba mubyaranye rimwe, afite aho yajugunye abana 3, ntabwo bimugora kuba yarimo gupanga ko yafatamo indege akaba yacaho. Ko buri umugore nako umugabo aguma ameze nka abyita gute, aguma ari yizimira ikishaka, niko babyita. Aguma ari yizimira ikishaka. Amagambo hano ku mbuga aravuga ko Gafaranga yarafitanye deal n'umugore wo muri Canada ngo bazahurire mu gihugu kimwe cyo mu burengerazuba, ntibuka izina, ngo kugira ngo bapange ukuntu agomba kubona visa ahita mushipinga mujyane muri Amerika. Niba ari wa mu diaspora wavuzwe mbere na mbere, wavuguzwe ko amufitiye miliyoni 25, niba ari undi watakayemo ntabwo mbizi. Bano bantu bakorana n'imbaraga z'umwijima, reka ngusobanurireho gatoya ko hano abantu bahitaza imbaraga z'umwijima ngo zikunda kubi, tugomba rega kuzisenyera tukazimenera amabanga yayo yose. Bano bantu bakorana n'imbaraga z'umwijima baguhesha iyo ubyemeye nyine, iyo ugiye ugahuza nabo bakaguha deal ya mbere ukayikunda, bakaguha deal ya kabiri ikemera, bakabona mbese uragenda mu buryo butagira rutangira, witeguye no kuba wakwica umuntu ariko ukabona amafaranga. Barakubwira bati rero ikintu tugiye kugukorera ni ukuguhuza n'umuntu wabitsaye akayayora yose akayagusuka mu biganza, sibyo? Aho ngaho bamurira ngo mwabuze ngo nubango n'ibihumbi 100 ngo ku bintu murimo gucuruza hanga. Hari abakoboyi biteguye kwishyura mu mamiliyoni, kandi bakishyura mu mamiliyoni atari ubushake bwabo bwite, ahubwo bamaze kubateramo urushiko, niko barwita ubundi. Bakagushika wowe kuri epargne yawe wakoze yose ukayiyora ukayibashyira mu biganza gutya. Bikavugwa rero ko n'iriya hoteli nayo ngo ayiragiriye undi muntu. Ibaza ubwo buzima. Ubwo wenda byavuzwe kuri hoteli, wasanga n'iduka naryo rindagizo y'undi muntu nanone. Donc bakagufata kandi Gafaranga nayo yageze kubivuga ngo nusanga imbwa, numva nayo byarigeze kubivuga ngo nusanga imbwa imanitse mu giti ngo uzibaze ko ari undi wayimanitseyo. Kuko imbwa ntizikurira. Bakagufata sibyo, ukabyemera kubera inkoranyambaga, kubera influencing, kubera ijambo bafite, kubera icyo bita kuvuga rikijyana, ukabyemera bakakumanika ahantu utazigera ubasha kwimanura. Ukabyemera wariza amashuri 3 ya primaire, sibyo? Bakaguhereza miliyoni 500 ngo uzimanaging. Ukabyemera bakaguhereza miliyari ngo uyimanaging. Iyo bakumanitse ukabyemera, ni naho basigara bakubwira ngo urakora iki kintu cyangwa ntugikora tukwereke. Uratanga igitambo cyangwa ntugitanga tukure kumanuka kubita inkono y'amantuza hasi. Ntabwo wabinkora ntibibaho. Ariko rero noneho akenshi na kenshi bakanagushobora iyo nawe udashobotse. Bangahise babigiyemo bakamenya ukuntu babyitwaramo. Ubu bari hana ntibamaze gusimbuka uwo mutego, barawusimbutse. Kubera iki? Uragenda ukajya hariya ugakora imibare ubundi ukavanamunuza. Byaba ngombwa ukanabirinda, ariko aba Michael Jackson bo byarabahitanye. Yego. Kuko niba barakujijishije kugeza ubwo utungwa n'imiti yabo ukajya uhumeka ari uko baguhaye umwuka, igihe kizagera bagukure kuri bombo uhita upfa. Rero bivuga ko nyine ngo bari babanyeho ubuzima bubi, urumva? Yego. Aho umugore yagiye agaragaza yuko ari ibibazo. Hari amajwi amwe nagiye nkoherereza, ushatse wagenda uyakina. Amajwi mu minota amwe ku bijyanye na Gafaranga ndetse na Annette Murava, right? Yego.
ndumva hari aho yagiye uriya mudamu reka yagiye agaragaza yuko ibibazo bihari nuko wenda abantu batapfaga guhita badekoda iyo mvugo akoresheje. yego nyine ari ryanditseho bakonja riva ushatse warikina nta kibazo. kamere ahangaha kuri iri ngirwa ngubwo hari umuyaga mwinshi cyane, inkuba ziri gukubita, imvura igiye kugwa, kandi rwose ntabwo ngiye nkunda gushiriramo imbere iyo bigeze ku kintu cy'imbeho. Abantu bose twabanye bundi bajyaga banyita bakonje reba. Okay. Wari umeze neza handi keretse imbeho? Keretse imbeho, keretse no kuba abantu turi mu isi. Ibyo wagiyemo byagenze neza se? Byagenze neza, turashima Imana. Ndishima. Turayizeye. So nanjye mu kanya usanze maze urumva harana yamabwiye ngo umeze ute, ahita amubwira ngo usibye kuba turi mu isi. Imvugo yakoresheje na langage corporel uhita ubona ko harimo ikibazo. Hanyuma ariko Gafaranga kenshi na kenshi ngo akaba nta biganiro babashije gukorana ngo bakorere kuri cano yabo. None abantu yabona ko banze kubireba Annette atarimo akajya kumuzana nkaho amuzanye ku ngufu. Fata kuri ako ngako ngo uburyo bangaga kubireba bitari umurava atarimo. Bangaga kureba ibiganiro atarimo. Akaba ari bwamuzana. nakangaka Ntabwo nakivuga rero, sibyo, ahubwo bisanga kugeze mu miti wa wenda uwo uje akandi bangaga kureba ibiganiro murava atarimo. Ntako naguhaye. Reka ngiye nkakine ndagafite. ese neza natwe turi amahoro. Binababwiye ngo ikiganiro nibukore n'ingiye nyine n'ikiriya mwabonye mwanze kureba, nabwiye ko ubutaha n'abandi kumwe na murava. So rero nizere ko meze neza muri amahoro. Uyu munsi nagize ijwi ryahindutse, muze kunyihanganira ko nagizemo akazi kenshi, akoze ibintu byinshi kandi bivunanye, ariko kuko nawe byari ngombwa ko bikorwa ndavuga ati naho ndahaba. Hano turi rero ni kuri hoteli Uburiza. Turi kuri ya hoteli, kuri bara yo hejuru. Ya hoteli bivugwa yuko aragejwe nyine nk'abandi bose baragizwa, ariko bakajya bavuga bati hari ahantu yamaje ngo ni iki wansabira uramutse ubashije gusaba Imana. Reka wumve ukuntu umugore yamubwiye. Wabyumvise? Wabibonye? Ntabwo nakivuga rero, sibyo, ahubwo wenda uwo uje kukimbaza nakigusubiza. Ni byinshi biba bigoranye kuza gukuramo kimwe iyo uzi ko hari ibintu byinshi uri gusaba kugira ngo Imana igire icyo ikora. Yego, ariko Imana ireba ibyiherereye, Imana irwana intambara, izo twabasha kubonesha amaso n'izo tutabona. Imana izi yuko hari ahantu ushobora kuturinda ntitugwe mu rwobo. Imana igukorere ikikunezeza. Yego. Basi se wenda urabona nanjye abantu bari kutumerera nabi, urabona uriteguye tugiye kuboneka cyane, cyangwa se nanjye turiteguye kuko urabona abantu basaga ngo tinye ndabareba ejo mugashyira ikiganiro nk'ababura, ejo mugashyira ikiganiro nk'ababura, ati nanjye nkarambirwa. Of course mujye mwihangana, ntabwo ari kubera twebwe, natwe twifuza kuba twanahaba. Of course Gafara, niba warafataga uriya mugore ukamuniga koko nk'uko bivugwa, sibyo? Muri komantere hazamo amakuru menshi ngo yari yaramubujije no guhimbaza, yari yaramubujije kuririmba ibyo kuramya, yari yarabimubujije. ko abagabo babaho bameze gutyo Kwa Jinara Yesu kubera iki? Bamwe baje baravuga ngo yamumeneye amavuta. Njyewe navuze ngo ntabwo yamennye gusa, ahubwo ashaka kuba yaramutwaye Will Dolive agashaka mbese ni nko kugutwara Will Dolive ubundi bakakuguranira amamesa cyangwa ikinure cy'ingurube. Gute ubuze umuntu ibintu wamusanzemo ngo ni umugabo bangaye serega hano ntabwo ndi kubwira Gafaranga wenyine, ndi kubwira abagabo mwese muza n'ubugoryi. Uringiye ngo umugore ngo nizere ko tugiye kongera kuboneka kuri kamera, siwe muyobozi w'urugo rwanyu. Hari ahantu noneho yavuze ko byarabaga ari ukumugandukira. Wakumvise? ndakwimira iki
ariko mana we ngashati yewe tugiye na madame batumva impamvu ratanayishema arambwiye ngo ngiye ngo na madame amurete ngo twarabyumvaga gusa ngo turavuga ngo reka dupfe kugandukira abagabo cyara nicyo cyabaye nese mbese ariko nyine ngo ari bari byandi byitwa ngo kuganduka shema sinkubeshye ngo bari badufeza ariko se nka buriya Seriously, tuyishyize hanze mukabona igize miliyoni nakoze kuba abantu mwari muri kumwe ukajya kumva muri muri salo kumva abantu mu cyumba bahanishije ndavuga se byagenze byagenze amavuta arimo mwari muri salo ariko nta n'ikibazo reka ntacyo no kuri mwayisohora pe nonyine nyine kubera icyo tutisha nta shyari mfite cyane ko umuntu se ariko nyitanga wagira ngo bigisha kuvuga Wagira ngo- nituza ni nako bibiri ivuga biravanga abagore bajye bavuga nituza ngo ntibakajye basakuza ariko nyine iyo ndirimbo hari akandi gace bari bayikinnyemo gafaranga arimo kurapa ibintu by'ubugoryi arimo kurapa ibintu bimeze nk'inyuro urumva birangira umugore arimo kuvuga ngo nabigiyemo ngo kubera ngo kuganduka pe ngo sinkubeshye urumva ni ukuvuga ngo gafaranga yari yarabujije uriya mugore amahwemo yaramubujije epfo na ruguru kandi ibingibi abagabo benshi barabigira mwamara kubana akumva utarenga umutaru akumva utarenga iyogi abantu ngo bamubonye mu bukwe babona yarakobanye buriya umugore ubayeho neza umugabo wabeshejeho neza muzajya mumureba mu mumenye niyo mpamvu umugore ashobora gushaka ubona ari urwavumba afite agasatsi gake yagera mu rugo ugahita ubona abaye ikigore cyiza undi yamara gushaka agahita asurubira ugahita ubona yabaye nyabusuguri ugahita ubona ameze nk'atakina karaba kubera iki umugabo amuhoza ku nkeke ni nabyo ngo arimo kuregwa urumva yego ubwo rero tubireke wenda turekere aho ngaho twe kujya mu bintu byinshi gusa muri kino kibazo cya bano bantu hinjiyemo umuntu witwa mama Charlene wabyumvise se umvise umva bagiye gukora icyo bita gucukumbura bakora icyo bita iperereza aba YouTubers nanjye ndabizeye ejo bundi basabizana mama Charlene winjiyemo ate mama Charlene ukuntu yinjiyemo byavuzwe n'abantu bo kuri cano yitwa ngo ikira ntabwo nibuka neza ukuntu iyi cano yitwa ariko mfite akajwi nakase ngo nimara gufunguka ndabidopamedi hari ibiganiro byinshi cyane umuntu bita mama Charlene yagiye akorana na Gafaranga yego ku buryo njye ntaramenya umugore wa Gafaranga njye narakubazaga nkakubwira nti se uyu mugore niwe wanuza wa Gafaranga urambwira ngo ntabwo ari we ibi ngibi uyu Gafaranga yagendaga kubita umugore we urumva yamara kumukubita kwa mama Charlene yavagayo ibyo yashakaga byose yabibonye sibyo aha umva mwabasore mwe muzaduha ibimenyetso nanone kuza kuvuga ibintu hano mudashaka kugaragariza gihamya muzaduha ibimenyetso sibyo muzasobanura gute aka kantu kandi izi mbuga mwitonde reka ngasubizemo mama Charlene yavagayo ibyo yashakaga byose yabibonye kabisa kandi ngo byatangiye amaze iminsi 10 bashyingiranwe wumva amabara iminsi 10 yonyine bashyingiranwe wumva ibyo Gafaranga yiberagamo yavagayo ibyo yashakaga byose yabibonye sibyo ibi ngibi uyu Gafaranga yagendaga kubita umugore we urumva yamara kumukubita kwa mama Charlene yavagayo ibyo yashakaga byose yabibonye sibyo nta kindi kintu yari akibazayo urumva ahantu henshi cyane bagiye babona nyuma ya gato y'ubukwe bwabo uriya mugore we usibye mwabira biganiro n'ahandi hantu bigize babona bongera gutembera sibyo ariko umuntu bita mama Charlene babaga bameze nk'aho ari twinibinga mama Charlene hari umugabo agira twinibinga oya nta umugabo we baratanga noneho nyine ni female noneho abantu benshi cyane nyine bakareba noneho Gafaranga yareba mu rugo iwe akabona imitungo yamaze kuyoyoka ariko mama Charlene aracyafite imitungo ye yose kuko Gafaranga kuko umuntu bita mama mwabyumvise ni amakuru yo ku mihanda ni ibivugwa nta gihamya abangaba kuri Dopa Media bazadushakire ibihamya nanabashimira cyane kuko abantu b'abagabo ntago bakwicara ngo bavuge ibintu batazabonera ibihamya sibyo ko nabonye hano hari n'abagabo basigaye baza rwose pe agatwika akavuga ibintu adashaka kubonera gihamya bamuhamagara akavuga ati natwikaga sibyo ariko nizere ko atari ko muzatugenza
muzabizana ibyo bihamya noneho natwe dusigare tubaza ukuntu umuntu aza akavuga ngo umugabo we ni Yesu sibyo agacyaha abantu bose akavuga ati nta mpamvu yo kugira ngo ubeho kubera ko bagukoresheje tize nyamara inyuma mu gikari we arimo kuzikora Shakira mbona bita yarabishe ni Shakira mbona bihita ninde ni Shakira mbona bihita cyangwa ni Jackie ashaka ko ari Jackie ntago nibuka bose mba nabakurikiranye nyine nkagenda numva buri wese herezo noma ye ariko harimo umwe muri bo wavuze ati ni gute muza kubitubuza kandi mwe mubikora za pompage ego hanyuma rero urwa mbere rw'abakorinto igice cya 7 umurongo wa 5 ntago nzi impamvu uyu murongo nawushatse reka nawo tuwurebe hanyuma dusoze uwo murongo wawushatse akumundi twigeze tugwiza turagwiza mu kanya uwo murongo wawushatse turagwiza dushoje yego wawushatse nyuma yuko hari n'ibyavuzwe yuko umugore Aneti Murava ngo gafaranga yajya gataha yamuhindukiza ati wimpindukiza yego koko ati sinzi yuvuye sinzi yukomotse ati wabanza ugashyibona gatese tukaraka amaraso yawe ari mazima kuko sinshaka gukura ibirwara bitandukanye rwambere rw'abakora yongera kuri uyu muruho ibyo ni byagiye bivugwa hirya no hino umugabo yarazaga yamubwira ati ndashaka itunda rya Adamu na Eva agahita amubwira ati reka ntabwo nzi yuvuye sinzi yuvuye kandi ubuzima bwanjye ndabukunda ntekereka ningo utobora urutoki nkajojobereza amaraso yawe kuri aka gateste ngashyiraho umuti nkareba ko ari negative umugabo atari kuzi ko nakoyesha ngo si ibyo bintu byaba byarageze kuri urwo rwego niyo mpamvu yarezwe ihohotera rishingiye ku gitsina birashoboka Yesu ayo makuru yakwehe nizere ko nawe udaduhaye amakuru nk'ayandi ya buri nguni na buri kantu nayo ngaho ari imihanda yombi ntabwo nigeze ngera mu cyumba cyabo uretse gato ntabwo ari breaking nibyo numvishe gutyo nyine wabyumvishe gutyo nyine turi ku mihanda mu byumve noneho ikindi bikavugwa yuko umugore nawe yari afite ukuntu akonje muri we ngo adakunda ibintu ariko iri ngiri rikaba atari ikosa ry'umuntu ku giti cye cyangwa se ry'umwe akaba ari kayindi y'abakobwa bakuze bihungenga badashaka ubukubaganyi bikarangira batamenyereye ibintu by'imishyuhashyuho nabyo byiza ariko ni byiza gute se kandi bisenya ingo umuntu yahashye umuntu yatanze ibyo mu rugo byose bikenewe harimo arakubakira amahoteli buri munsi urumva yamubazaga ngo niki wariye hano ngo kumva kiryoshye ati nifi ati cyo ntaraharya ni inkoko ati ariko nkunda kuharya brochette uri kumva umuntu yaguhahiye ni gute uhita uvuga uti nyiransibura yarapfuye baramuhambye n'amagufwa yaraboze nta nyiransibura mfite twigire muri Sahara nyiransibura nta n'uwo nzi ntabwo byapfa ntabwo byakunda nanjye ngo bavomye biranga ayi sawa nyine yazanye ingese ugashobora kuba rero yarageraga hahandi nyine twabanje agasangaho buri cyumba kirimo robine ubwo muri kumva icyo bivuze hari n'undi mugore hano waje kumbuga aravuga ngo mu nzu ye ngo buri cyumba kirimo umugezi akabivuga gutyo abantu bakumva ko ariko hakundi tugira lavabo zirimo amazi abantu bakumva ko arimo kuvuga ko mu cyumba baryamamo kiba gifiteho akadushe salle de bain abantu bakumva ko muri salo burara abakire basigaye bahashyira naho kanuza ka lavabo ko gukaraba intoki hanze hose amazi yo kuhira amazi yo kugira gute ati buri cyumba kirimo umugezi sawa nyine urimo urabwira abantu ko buri cyumba kirimo umugezi ariko iyi mihanda zarayizi kandi abafite ibivomesho ni benshi hari n'undi waje aravuga ngo uzi muganga ukubyaza ngo akakubwira ngo ufite ibintu byiza baramubonye ngo n'uburibwe uri gucamo ubwo urimo uragira gute ufite ikintu cyiza arimo araca imberera mu cyaro kugira ngo abashe gusobanura uburyo ki ari cyiza wenyine urumva Imana yamuhaye itamo
itamusondeka hajya Imana yamuhaye itamusondeka ijya kumurema mureke hano kuri zino mbuga wa wundi rero waje hano akavuga ati umva nkurikije ukuntu umeze ubwo rero we yabaga yatanze umuti nyine uzabidusobanurira icyonzi uzatubwira ukuntu Yesu ari umugabo wawe ariko none bikaba birangiye gahunda zirimo guturuka iwawe naho nguriyo katwisomera icyambere cy'abakora into nyine 7:5 haravuga ngo ntimukimane keretse ahari musezeranye igihe kugira ngo mubone uburyo bwo gusenga kandi mwongere guhura Satani atabagerageresha iruba ry'imibiri yanyu. abo nabashakanye se niba murava yarabaga yanze gutanga itunda rya Adamu na Eva bya cini nyamuntu nawe akajya kurishakira kwa nyamuntu kazi wundi urwo rubanza turaruca dute urwo rubanza tuzaruca dute ntabwo tuzaca kuko ntabwo turi abacamanza banyu ahubwo muzahagarara imbere y'umuremyi mu musobanurira ukuntu mwamanitse ukuboko nyuma y'iminsi 10 yonyine mugahita mutangira ngo kujya kugisha inama ese ubundi izo nama mujya kugisha ni atari sawa. Global Linked Education Service irabafasha kujya kwiga imahanga mu Bushinwa mu Butaliyani ni full scholarship mu gihe mu gihugu cya Korea y'Epfo ho ari partial scholarship. Iyo full scholarship mbasobanurira umunsi ku wundi yuko ari aho ikigo cyishyura 100% ku mafaranga y'ishuri kikaguha naho gutura aho ufite amanota meza cyane kuri bulletin no kuri diplome ukabasha kuba wahabwa igabanyirizwa ukabasha kuba wahabwa nyine amadolari 300 agufasha kubaho mu gihe urimo kwiga muri ibyo bihugu muri rusange. Hari umwana wambajije ati ko mama kuvuga ngo abantu ngo bafite amanota meza kandi ayo manota meza nkaba nzi neza ko nyafite kandi mu masomo numva rwose yakwakirwa hariya ariko iwacu akaba ari abakene tuzabigenze dute nabuze igisubizo namuha igisubizo kandi aricyo ndimo ndabaho uyu munsi igisubizo uramujya kimasi uzamuha niti kimugezayo icyo nayo nzamuha naho rero muzaje rero munatubwire kugera muri Korea nangaye kugera muri China nangaye niyo mpamvu mbabwira 0720 54 032 ukabasobanuza akaguha details ziruta bakakubwira budget subiramo iyo nimero 0720 20 yego 54 yego 032 iyo nimero muyandikire cyangwa muyihamagare wowe nawe wabimbajije kuko sindi bukwibuke wabimbajije nyine inbox nanjye ndagusubiza ndabwa nzakubariza mu gihe waba uvuga uti amanota ndayafite ariko ndi umwana mu bakene ndi imfubyi ntaho mpagaze nyine ari umuntu witwaga ntaho mpagaze ntakomeze urumva nta bicamo nta kigenda nukuvuga ngo bazagusobanurira bakubwire inzira byacamo nawe ukajya kwiga nk'abandi bana ubundi kirazira ni nayo mpamvu regisi irimo ibibazo nuko usanga bafite byinshi by'umurengera abadafite nabo ugasanga ntibafite na kimwe nta n'urwara rwo kwishima ni ikibazo gikomeye urwara rwo kwishima abanyarwanda bazi guca imigani abanyarwanda bari abahanga nta n'urwara rwo kwishima nta n'urwara rwo gushimisha hakubabaje ni ikibazo ni ikibazo nyine usanga bamwe barya bimana bimena bamwe bafite n'ibi by'umurengera n'ibyo badakeneye ugasanga bafite amazu yarengeyeho ibihuru cyane abandi baraye mu mikoki cyane rwose ntabwo imana izabareba ijisho ryiza cyonse cyo hari igihe kizagera mu kabyishyura yego niba ufite inzu ya etaje uryamamo ukaryama ugasanga ibyumba nk'umunani birara birimo ubusa hanze hari abantu babayeho nabi kuki udashobora gufata iyo nzu ngo yikodesha abandi bantu nabo bagende babeho noneho utuza abantu bagenda bakodesha muri quartier duhenduke kuko ubundi ukuntu bimeze nimba ivuga gutyo byumve niba muri quartier inzu yakodeshwaga 50,000 inzu yakodeshwaga 50,000 muri 2018 ubirimo gukodeshwa 200 ni nako bimeze reka inzu yakodeshwaga 50,000 muri 2018 ubirakodeshwa 200,000 urumva
wowe ukaba ufite etaje igeretse 3 ubamo wenyine n'umugore w'abana mwaba weje muri Canada. Imana izakubaza icyo kintu. Nese ubu ngo bureka impamvu mbaciriye iteka imvura yakwereka amazu menshi arayava kandi ugasanga nta handi hantu wakwerekeza. None amazu menshi niba yarayava ni ukuvuga ngo aho hantu urimo kwishyura 200 hari undi uri kwabyigana murahabyigana muri benshi. Hari abaryamye mu nzu akayiryamamo ari umwe urumva yego y'icyetaje adashobora gukodesha gucumbikiramo abandi bantu. Ariko abanyarwanda twarananganye uziko buriya dutandukanye n'abantu bitwa abahinde cyangwa n'abandi banyaziya n'abazungu. Abanyafurika ni iki cyabakanze koko? Uziko usanga abazungu 5 cyangwa 6 bakodesha inzu y'ibyumba 5 na saro bagahurira muri saro, buri wese akaba afite utuntu twe mu gikoni kandi akatwuba hano ndakubaho twa mugenzi we. Iyo nzu bakayibanamo bagakoresha igikoni kimwe, urangiza kurya urangiza kugira woza amasafuriya ushyira hariya n'undi nawe azateka rya gutyo. Ariko abanyarwanda babyicaniramo igihe cyose rero mutariga lifestyle ngo mwige kubaho bizanabagora. Nabonye imidugudu hariya haramucya hafi hano bazahashobora we ari wacu tuzashobora Igo Shabura ntabwo umwe azajya ate ahantu muri karagace kuzi ukuntu n'ubundi ngo umuntu yatekaga inkono akagomba kuyirinda. Noneho muri mu mudugudu azajya yiterura atereka mu cyumba cye. Tajya batekera mu nzu. Hani mbabarire kuba mbakomojeho nta na gahunda nari mfite. Ndabakunda. Uyu munsi ntabwo twagwije twaje twayagaye. Twaje twayagaye muri papa nyine twemwishimiye. Ubu bari kuririmba. Bari kuririmba gute? Bari kuririmba ngo kangubwira indirimbo bari kuririmba. Le Seigneur nous a aimés comme on n'a jamais aimé. Ubu nibyo barimo. Yindi vuga ngo le Seigneur 3 fois saint, le Seigneur est saint, le Seigneur 3 fois saint, le Seigneur est saint. Sinzi kuririmba urabizi cyane. Seigneur saint, Seigneur siko mwibwiye kuzi kuririmba cyane bagaseka. Kandi ibintu uri kuririmba ntago uzi ko ari ibintu bivuga ngo Imana irera. Imana irera none uri muraseka. Le Seigneur 3 fois saint, le Seigneur est saint, le Seigneur 3 fois saint, le Seigneur est saint, Seigneur saint, Seigneur saint, Seigneur saint. Unye muri nazamutse mu yindi gano uri marakina twe tuzamukanye. Itangira amawa twitahire. Ntanga amawuwa. Shara cyara amawuwa buriya. Ni ibiti. Harimo ibiti utera. Waba ubishyize mu cyumba cyawe ukaba wizeye comfort zone. Cyo bita comfort zone. Ugasinzira neza kubera ko ibintu bijyanye n'ama electronic radiations ubwo utandukana nabyo. Bya bintu byose bigenda mu ikoranabuhanga ngaho ibyuka ngaho ibiki ibivumbi ibintu byose biza by'ibikwituraho biragenda bikajya muri cya kimera kikabibika wowe ukimerera neza. Ntuzigera ugira tumeur ku bwonko bwawe, ntuzigera ugira ibingibi by'umunaniro ukabije kubera guhora na telefone mu ntoki. Ayo ma internet mwagiye mwinstara mu mazu ntazigera kugira ingaruka we n'abana bawe. Hatera ibimera, tubafite ibimera bitandukanye, ibyo bita plante grasse succulentes, tubafitiye izo bita indoor plants, plante de l'intérieur n'ibindi. Ako hari na bya bindi none utera ukajya unywaho katizane. Hano nahoze ndimo kunywa Rosella, urumva? Irimo kamomille, urungubu no kuvuga ngo ngiye gushyiraho promotion, urumva? Ugura ikimera ngo urugemwe rwa kamomille rw'ubuntu ko zameze. Kamomille barayinywa. Kamomille ngiye. Iyo ni kamomille. Kandi ubwo ntago nari ngiye kuyibagirwa. Kamomille ngiye. Nayikizano mu kirahure kugira ngo muyirebe muyimenye. Kamomille ubundi ni iyi ngiyi iki ni ikimera cyiza cyane gifasha cyane mu bintu bita relax. Babantu mukunda kubura ibitotsi, babantu mugira ibibazo by'umunaniro ukumva ntabwo waryamye ngo nukanguka wumve waruhutse, hari ukuntu uryama ugakanguka wumva utigeze uruhuka. Iyo unyweye kamomille
n'imbere y'igitanda cyawe hateretse kaleteya cyangwa se alokesia, ufiteho sanseveria, ufiteho pisiriri n'izindi, uraruhuka byuzuye, ejo umusaruro ukaba umusaruro. Niyo mpamvu bakubwira ngo bizana amahirwe, ntabwo ari amahirwe bizana mu buryo budasanzwe, ahubwo nuko bya bindi byari kuguca intege n'ukorera amafaranga uba wabikuyeho, ubundi ukabona amafaranga. Undi nacyo gisobanuro cyabyo cyiza. Bakwandike kuri 0788, kwandikire kuri 0788350667, urumva, hanyuma tuganire. Rero bifurije kugwiza ibyiza byose mukeneye kugira ngo ubuzima bwanyu bugende neza. Aka kantu twari twakibagiwe kubera gutakarwa. Tugwize ubwenge, amahoro n'urukundo n'igikundiro, tugwize igikundiro n'ubuzima bwiza. Tugwize ubunyanga, kuko buri abantu benshi bicwa n'umwijima, bamwe na bamwe nyine hari indwara z'umwijima ziterwa no kutagera ku ntego zawe. Noneho ibyo bintu bikaguhangayikisha, byamara kuguhangayikisha bikagenda bikajya kwangiza umwijima, ubuzima bwawe bukarangira nabi kubera imigambi ugambirira ntuyigereho, aho ushaka kujya ntujyeyo. Ibyo byose iyo bigumye kuguhangayikisha biragenda bikajya mu mwijima, bikaremerera umwijima, bikawangiza, bikawutobagura, bakanakubwira ngo ntagaruriro. Nugambirira ikintu ujye ugikora, nugira icyo ushyira muri gahunda yawe bikakugikora. Kandi Uwiteka Imana ishobora byose adushoboze. Imana ishobora byose ipfumbatura igipfunsi cyayo, ihaze kwifuza ko ibiriho byose twese turimo. Amen. Hotep. Ku mafaranga 500 gusa wabona Sana Energy Drink cyangwa se Sana Ginsha. Ibi si byo kunywa gusa, ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima. Soma kuri Sana Ginsha ndetse na Sana Energy Drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu. Cleanwell Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi Sana Ginsha ndetse na Sana Energy Drink kuko kubiguze birakwinjiza muri tombo riguha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye, aho igihembo nyamukuru ari moto. Wifuza kurangura Sana Energy Drink ndetse na Sana Ginsha, hamagara nimero ubona kuri ekara yawe.